Twongeye kubasuhuza nshuti bakunzi ba The Family Focus TV, turabashimira kubana natwe buri munsi mu biganiro dukora. Turakomeza kubasaba ko mwabisangiza abantu benshi bashoboka kugira ngo channel itere imbere n'ibiganiro bikomeze kwiyongera. Uyu munsi rero turi kumwe n'urubyiruko nk'uko mubibona, reka tubasabe batwibwire nk'itorero. Itorero ryanyu ryitwa ngo iki yemwe? Inkumburwa. None se muriga? Yego. Urugero wowe wiga mu kangahe? Mu wa kabiri. Hanyuma wowe? Mu wa kabiri. Umukuru muri mwe ninde? Njyewe. Ibintu byo kubyina mwabitangiye ryari? Twabitangiye nko mu kwezi kwa 11 ku mwaka kwa 2019. Mwaricaye muraturanye murabana kugira ngo mwihurize hamwe mukore ibi bintu byo kubyina, mwabitangiye gute? Mwavuye hehe? Twari turi nyine twabaga mu rugo, maze umuyobozi wacu aratubwira ngo tuzaze batwigishe kubyina, kandi nk'abantu babikunda turanje turaza. None se ibintu byanyu byo kubyina mu byo mukora cyangwa muraniga mwese? Ni ukuvuga ngo ntabwo bibicira amasomo? Oya. None mubivanga gute? Iyo tuvuye kubyina tujya no ku ishuri. Mubanza kubyina mukabona kujya kwiga? Oya. Tubyina muri weekend. None se kubyina, reka tuvuge nko ku mwana w'umukobwa, urabona uracyari mutoya, uri umwari ufite ejo hazaza, ubona kubyina bigufasha iki? Kubyina bimfasha ejo hanjye hazaza nzaba nabonye akazi ko kubyina kandi nkafasha n'abandi. Wowe? Nanjye bizampa akamaro kenshi, bimfashe rimwe na rimwe nanjye nzagira impano yanjye izazamuka nzamure n'abandi. Hanyuma abasore namwe mwumvamo, ubundi hari abantu bazi ko kubyina ari ibintu by'abakobwa, mwebwe mubibona mute? Ubona bizagufasha iki imbere haho ho kubyina, ubona ari hehe? Bizaduha akazi. Akahe? Ko kubyina nyine baduha ibiraka tukabyina. Ese wowe uri kubyina bumva wiyumva ute, uri guhamiriza bumva bimeze bite? Mba nishimye cyane. Ni ukuvuga ngo kubyina hari ikintu bigufasha ku masomo yawe? Yego. Gute? Nyine baduha umuco mwiza tukajya nyine tuba twitonze neza. None se ubundi ababyeyi banyu barabibemereye cyangwa mwarabivuze muti dukunda kubyina ntabwo tubasaba uruhushya turagenda tubyine nta kibazo? Ababyeyi barabyemeye? Yego. Mama wawe yamubwiye ko ugiye? Yamubwiye ko ngiye kwitoza mu itorero ryigisha umuco nyarwanda. Akubwira? Arambwira ko anyemereye ngo nzajya ngenda. None se nkuko mukiri batoya muri abana mwagombye kuba mufite imirimo mufasha iwanyu, ubu nibi bituma mutagira ikindi kintu mukorera iwanyu mukavuga ngo nituva kwiga turajya kubyina, nta wundi murimo mushobora gufasha iwanyu? Hari ikintu mufasha ababyeyi? Yego turakibafasha. Gusa nkaho ukora iki? Nkora imirimo mu rugo. Iyihe? Noza ibyombo, nkakoropa, nkanakubura. Wowe? Njyewe mfasha bashiki banjye nkabavomera amazi, nkanabashakira n'inkwi tugafatikanya. Hari ayandi matorero mureberaho mukavuga muti turashaka kubyina kugira ngo dutere imbere dukurikije itorero, donc abarora modo banyu, abantu mureberaho kugira ngo namwe mwumve mwazaba nkabo? Yego. Nkayahe? Nk'urukerereza. Urukerereza. Uraho? Uraho neza. Amakuru yanyu? Ni meza. Watangira utwibwira? Nitwa Anuarita Benimana, ndi umutoza w'abana Inkumburwa. Benima, ibi bintu byakujemo gute? Nawe ndabona ukiri mutoya, uri umwari, byakujemo gute? Byanjemo nyine nk'impano, yanjemo nakuze mbyina kuva 2005, nkora mbikunda, mbishaka nanjye kugira kubera aho nageze nshaka nanjye kuhageza abandi bana nk'uko natangiye, nkashaka kuhageza abandi bana bagenzi banjye nanjye bakiri hasi yanjye. Wowe wabyinaga hehe? Nabyinaga mu itorero bita Urungano. Ubona kubyina se aba bana uri gutoza kubyina, ubona hari imbere heza bifite, hari ikintu bizabamarira? Icya mbere twumvamo umuco, kugira umuco tugumeze tuwusigasire. Aba bana bari mu Rwanda rw'ejo hazaza bazatuma bakomeza gusigasira wa muco kugira udacika, bamwe bawibagiwe bajye bawubibutsa ahantu hatandukanye. Uburyo bufatika bw'amafaranga hari ikintu bitanga? Hari ikintu bitanga, rimwe na rimwe aba bana ni abanyeshuri, iyo bagiye kwiga dushobora kubagura ibikoresho byo kujyana ku ishuri, dushobora kubonamo isabune, tukabonamo imyambaro yabo, mu biraka nyine bike na bike tugenda dukora. Noneho rero kugira ngo ibiraka byanyu byiyongere, tubwire ukuntu abantu bakubona, ese mubashiki kugira ngo mujye mu birori by'abantu, ese ni ibihe birori mugaragaramo? Twebwe ahantu aba bana bakura cyangwa nabarangira cyangwa narangira, aba bana babyina mu bukwe, mu birori bisanzwe, muri celebration, anniversaire.